Secu mwaramutse. Wakeye mwana wa. None ko habaye i Burayi? Uraho neza? Kuhaguruka unansuhuza. Amezi 3 maze mu kazi. Bagurutse mwana ugenda. N'izabukuru ziba zirimo. N'izabukuru ziba. Waye nka rero. Muraho ariko? Meze neza? Muraho neza mwana wa. None se mukecuru? Karame. Kumbona uri gufura muri iki gitondo. Amakoboyi ingana gutyo yafura. Si ya myenda yawe se ndimo gufura. Umukobwa se ari he? Yaratorongeye. Sinzi yatorongereye. Inka yanjye. Clarisse yaragiye burundu. Yaragiye. Kuva noneho kuva nkigenda yahise agenda. Habe no kumbwira ngo njye hanaha. Ngatangara impamvu nsanze uri kwifurira. Reba kunimbuga isa. Reba. Siko wahuritse neza neza. Iyi nzu nyibamo jenyine. Iyi nzu nyibamo jenyine. None se nunambwire byibuza ngo unampamagare umenyeshe. Ariko se telefone yanjye ntabwo uzi ko bayibye. Iyo utirase. Uze najya gutira. Siko nari kuba naranaguzanye umukozi. Twishyure mu mwana wa. Ahantu rwose ariko icyangombwa nuko gusa. Ibi bintu birambabaje. Nuko ubu ntekereza urantekereza. Ako uzi ko anze mpamagare ririya ni inkorabusa ariko ni inkorabusa. Telefone ye ikaba iriho. Telefone ye nayibaho. Reka twicare mu kuko umwana ungana kuriya w'imyaka 17 mukecuru agatangira akigira ikinana aha ngaha. Ko urambwira ukuntu umwana w'imyaka 17 kumuhana bikunanira. Yesu ko nabikubwiye wabikoze koko nka musaza we. Umwana nkuriya akakunanira gutya. Wabikoze iki kari nka musaza we. Njyewe naragiye mbasigana hano. Ni wowe wari umusigaranye njye nayo ngiye mu kazi. Yaratangiye kuzana abagabo aha ngaha. Haruba. Nkajya kuvuga ngo barankomangiye nijoro. Abagabo. Abagabo. Ejo azane noneho ejo bundi reka twite. Sibyo? Wabwirwa n'ikidogo yonda katari. Nimba yaranakunaniye si y'umuteza mudugudu. Ubuyobozi ko buhari irimbo utangiye kubicyararumba angana atangiye gupfundura amabe. Na mudugudu arabizi. Okay. Ayo bikoze iki? Ikigaragara cyo nuko atunaniye. Yaratunaniye ahubwo. Okay. Nta kibazo, sibyo? Nimba wumva ko noneho yatunaniye zamuhe za kibye. Ejo n'ejo bundi ashobora kuzagaruka hano yerera hano. Aha gusa. Ubwo nguko uzazana zamuhe zawe za kibye, ese kutari kunanyakira. Alo? Songi uri hese? Shawe ntabwo ubizi noneho uyu munsi umugabo yamenye ifungo. Sha reka wowe uri akana imbere yanjye ahubwo ngwino unsange hahandi nkugurire akantu. Okay. Mu minota mike uraba ungezeho. Mani mfite amafaranga ni ku sitasimbuka ahubwo wowe ngwino nkugurire akantu. Nizere yuko uri buze nyine inda wayikweguye. Unakunza konje. Barimo kugera ku nzoka neza. Wowe nta kibazo. Sinakubwiye ko mfite ikofi. Bashobora nakize. Sinko bayita ngo. Ikintu urakibona? Aha, yamaye. Mwana twe tuba twarihaye. Niyo mpamvu rero naguhamagaye. Reka numve ukuntu imeze. Wowe uri umwana imbere yanjye. Nsoma numva. Nta kibazo wowe ntugire ikibazo. Ko wikanze se? Inzoga irakaze. Niko abakire tumera, tuba twariye. Ndaza ninywera utu ngutu. Utwo nitwo ushoboye, n'ubundi uri umwana imbere yanjye. Akazi amafaranga usigaye ukura. Kuki? Ko mwiruka ari kugurira. None ukaba ari usigaye ungurira bimeze bite? Nakubwiye ngo wowe uri umwana imbere yanjye. Urimo uranyumva neza? Iki se wowe wakigondera icyo urakibona? Sheri wanjye aba yamenye afite ikofi. None wanyongera akana. We ntugire ikibazo. Bakanyongera. Cyane rwose. Munsi ndarisoma, usibye no kurisoma. We nakubwiye ngo ntugire ikibazo cyo kunywa. Unywe bakongere, njye kofi ndarifite. Mfite umugabo wamenyeyemo. Mbese umunsi turakeye. Si ubyumva se? Cyamaye. Ushaka kunyica hakiri kare. We nakubwiye ntugire ikibazo. Mumaze gutetse. Nawe urahageze se? Uretse ko mwari mwansize nabwiye mu ndinde mutanga. Nawe uba watsinze ihe unywa. Ni kare. Ndabona muryoshye. Agasiga nateye neza wamuganye. Wabibonye? Ni ubuhamya. Umuntu muri iyi minsi ameze neza. Mani se Mwese bite? cyane byiza. Yemeze n'abana nshaka turangize. Tugiye kuba mugire abasirikare babari. Nabitangiye. Bya kabiri. Wakira. Komereza. Ntugire ikibazo. Amafaranga arahari mwe munywe nimugire ikibazo. Uyu munsi turanywa. Nibyo. Icyaka cyari kinyishyura. Yabuze abimbwira ngo uyu munsi turanywa paka bukeye. Ndabona muryoshye. Kora hano. Uyu munsi ni ukunywa paka bukeye. Ubwo niwe wari wabuze. Kiyaza wowe. Asomera ku icupa se. Ntayo ako mukobwa ugire. Sigara umusizi. Do asigara umureba do. Reba kigesheje. Wajya wamufashije. Ndarengana w'abandi da. W'abandi do. Nsinze nanasomaho. Reka da. Ubundi ko mbona. Dore nguyu mubaze. Abona utujiji twabaye ngo. Manu uyu mwana mu gakino. Iki se yagishobora? Wamenyereye tuno tuntu twa mitsingi. Simba nzi nuko aracyari umuroro. Aracyari. Ugiye kano ugiye kugatera shoti. Oh man nari. Mani, wowe wahereye kare ugasoza. Ya mukobwa. We ntugire ikibazo gusa. Akira nkongera. Ako nuko bisiko ngo bijya muri za ndimo kwiyahura. Ase twe ko tuzishoboye wowe ufite ikihe kibazo? Ah cyo niba nyihera kandi gasome. We ntugire ikibazo. Nizere ko mutamamagariye ubusa. Bihari. Gusa ntabwo urimo kumva. Ahubwo reka nkubaze. Uzi ko mama muri kugenda mumbaga. Ushaka kunywa nzobya. Reka nkubaze. Wari umaze iminsi uhari. Umaze iminsi warigurishije ngaho wabaye mwiza. Ko gashize. We ntugire ikibazo. Ako kazi kirimo kumva. Ntabwo twabyina akazi kitwicaye rwose twihangane duhaguruke. Mubyina amajyara se ko muzi kubyina. Uyu kadahaguruka we. Ngwino. Naze tubyine Tacurira mu mibare nawe. Tacurira mu mibare ngwino. Haguruka. Ngwino. Ngwino. Haguruka. Karashize karashize. Reba umunsi ndarisoma. Uyu munsi ngomba kurisoma. Karashize. Mani sana ko ndanganiwe. Reba yasize. Yarangiye uyu nguyu. Gusa turamugezayo. Wazanye imodoka se noneho cyangwa? Mani izindi ziri he? Mwana, umusirimu wo ko mbona uri Oh my kwanguriye wowe. Uri kunsebya utangiye kunsebya wowe. Mani mureke kuburana mwese n'ijya wabaguriye mwabakinga. None se mwanyweye neza ibintu byo kwisindisha. Ubu munyweye ubwo mumaze gusinda. Shawo tubyora ntabwo ubizi. Akantu gatangiye kuryoha rero. Mani kora hano. Kararyoha. Akora hano. Akirora twawe. Ubara aho ngaho. Ubona hasi. Iwe yanyweye ibiki? Do, singibi, singibi. Yewe. Undi wanjye watereho shoti irangi nkajya nka nkaho. Kandi murapfa mwebwe noneho. Umva. Haguruka mani. No. Haguruka. Mube mundetse gato. Ngaho. Ngaho. Ariko nizeye ko mwishyuye. Ngo ninjye mwana mu gakino. Nizeye ko mwishyuye. Umuntu utangiye kubwanuka uyu nguyu buri gihe ahora ansebye. Mwe nimugire ikibazo cy'amafaranga. Ariko ubundi wawe ikintu ubundi. Nimugire ikibazo cy'amafaranga. Ndakugeza mu rugo njyewe. Shamba imyaka myinshi. Nose uvuyeho. Aracyabaho. Mutesa amakuru yanjye. Meze neza ndaho. Usigaye ubaheze. Yewe, njyewe ntabwo nyibina. Agiye kera. Nimero yawe se kitagicamo. Yewe, nta phone nari mfite barayinyibye urebe igicamo nsigaye mfite. Warahindutse cyane. Reka nkubwize ukuri. Reba phone nsigaye mfite. Reka nkubwize ukuri. Warahindutse cyane. Gute se? Ako ubundi ukankubwiza noneho ukuri. Jewe reba wowe nanjye. Urabona njyewe twakujyana. Ibyo byose nubwo wabinkora ariko njye ndacyagukunda cyane. Ariko noneho nawe noneho usigaye unsetse. Njyewe uracyankunda? Ariko noneho nawe uransetse uracyankunda. Urukundo n'ugukirata. Yegeranya nego. Urukundo se umuntu yarujyana muri banki ukabona amafaranga. Ibyago bigwira abagabo abagore bigaramye. Dore ruka. Bimeze bite ruku? Makuru yawe. Cyane neza ruku. Ndabona warabaye umustar. Kukurusha si wakwiye kukuntu wahindutse. Yewe we. Ruka wari urimo urajya hese? Nandi kuzamuka nongesheje mu mama. Ntacyo mu minota nk'itatu tuvuganeho gato. Ntari. Gitumye mwicaza aha ngaha mu masegonda make ibintu muhuye nabyo. Nta gahomamunwa. Kagiyemo. Ni amarira. Wenda urabizi ko nta kintu njya guhisha. Hari umukobwa twakundanaga pe. Ashize igihe nk'amezi nk'atatu tutabonana. Ubu ngubu nibwo tumaze kubona. Aho kugira ngo noneho ngenje mwishimiye muhobera cyane binankoreye byonyine nta gahomamunwa. Maze kumuhobera yahise ambwira ati stop. Ye nibwo namufashe akaboko twigira imbere gato. Gize ngo shatse kugira ngo twicare byonyine. Ibi nankoze byonyine. Ni no bwa mbere mu buzima mbibonye. Aramfashe aransunika. Ijambo ambwiye nazigera nibagirwa mu buzima bwanjye. Arambwiye ati barunega amatwi. Urandeba urabona ndi mu rwego rwawe. Urabona ndi muri level yawe. Ikintu yakoze ni ukwita agenda. Nanjye nasigaye mukurikije amaso. Ariko se rekana n'iby'abakobwa wa ejo ndi se ngiye nibaye banigiye hano hepfo kagira inkuru yampaye nabonye akantu k'akagabo kaza noneho kavuga nkatwariye imyenda yampaye nka data mbona gashaka kuzana ibintu bya kunkubita nangiye kugatiro ngiye kugakubita hasi mbona ikigabo kirekire nyine noneho nanjye musobanura ukuntu bigenze noneho ahubwo icyantungu uwo mugabo yaravuze ati imyenda abuze yayanuye. Mana we ahubwo reka nkubwiye twihangane n'uri mu bibazo naho ndizo ndwara z'abakobwa zirikiza abantu. Mana we, si kuko noneho mama ndamukizwa n'iki? Mana mbabare umfashe irya none ntabwo nazongera. Mama, mama, Ni wowe uriho. Ubuse ndakora ibi bintu atari wagombye kubikora. Ubuse ubundi ubagaheye. Ubundi ubaye. Mara ahantu arabana n'inshuti zanjye nari nagiye gusura. Wagiye ubimbwiye se? Byabaye ngombwa yuko nabikubwira. Kuko nyine mama byarihutirwaga niyo mpamvu natakubwiye. Ukagenda utabwiye umubyeyi wawe. Mbabarira pe. Ariko uzi ko umbereye ikirumbo. Mama wazanye nkagufasha guhanagura. Iki? Zana ngufashe guhanagura ameza. Ubundi se ameza usanzwe wayahanagura. Icazwa hariya. Niko nkubwiye kandi. Reka mpamagare musaza wawe. Cya kirumbo cyaje. Wowe mama? Cya kirumbo cyaje. Ngwino ya mushiki wawe. Patisi yabaye umusirimu. Sigaye wararwaye amaso se? Siko neza yaje yanadusuzugura yambaye n'amarinete. Reba ukuntu ameze wese. Se bro wansuhuje. Banza ukuremo ayo mahero ngo ni amarinete sinyo. Nkoze uko usigaye ufite kuko n'agasuzuguro uragenda ukamara amezi 5 ukaza unambaye na rinete imbere ya mama wawe. Ariko mama asubundi ninde umukinguriye? Asaze hakinguye. Arinjira. Subira hanze ugenda ubanza ukomanga. Mbare 2 3 wasohotse hanze hari ubanza ukomanga. None se ndakomanga iwacu? Ase ni wanyu da. Ani wanyu? Ndavuze ngo mbare 2 3 wasohotse hanze ugenda ubanza ukomanga. Ntabwo naherekana nkubwiye ngo zakurukuke. Gira vuba. Hakumbona kari kwibyaga kuva. Nikagende gasubiriyo kare kare. Ko numva ubivuga byoroheje. Uko bite byawe kuri kuruka nakubwiye nti kuri kuruka wariye ibiki cyangwa uratwite? Ntabwo utwite kuri kuruka. Oya ntabwo ntwite nuko mazi. Wariye ibiki? Ngwino urebe mushiki wawe arimo araruka. Ngwino urebe tujugunye hanze gasa agende. Nibyo yagiye kunzanira se? Nibyo yagiye gushaka? Ngo yagisate do yarutse imboga yarujuje. Noneho dore ibyo nzaniye. Uratwite? Uratwite? Vuga se ho zamura urwo rutwe hejuru. Uratwite sha? Oya. Mva wakwamvisha? Sohora agasiha. Na genda. Genda. Wagenda sangwa yiguteye. Ntabwo ari musaza wawe yiguteye. Ntabwo ari nyine yiguteye. Genda genda genda. Sohora agasiha. Wewe ibyo nakubwira. Wewe ibintu yaragaruye. Wewe ibyo nakubwiye wabikozeho iki? Cyangwa nzagende ku kazi nsange. Nakubwiye wabikozeho iki wowe? Nkamusaza. Cyangwa nzaye mu kazi nsange zamwe za Kigeli yagarutse. Mana we, noneho bamenye ko natwite. Ubu se koko noneho ndazibandwa nzerekeza. Hari umuntu uguhohoteye se? None kuri hano uti baranyirukanye. Inde mu rugo? Ngo mu rugo barakwirukanye kubera iki? Ntabwo mbizi. Uti ntabwo mbizi. Ufashije wankura hano hantu. Ngwino bashya. Urakoze Imana izaguhe. Hakurikirana ry'umukobwa ngereka nkubwire. Ahoro. Karibu. Uri gukina n'ikipe ikomeye. Karibu ariko muha amakuru twicaye. Ibiva bitoroshye. Hano dufite umukobwa w'inkuba. Nikwiye. Ikira. Aha, nakubwiye ngo turi gukina n'ikipe ikomeye hano mu rugo. Aya rwose mva nkubwize ukuri. Ni gute umwana arwara mukamwirukana mukamumenesha mukajugunya hasi? Umwana? Aracyari umwana suriya. Kalisa si akana gatoya buriya. Buriya Kalisa uri kuvuga ngo ni umwana yamaze kuba umuntu mukuru. Gute? Asepo ibaze umwana kuva nabona akazi nkagenda maze yo amezi atatu nageze aha ngaha mukecuru arambwira ati kuva wagenda umukobwa nawe yahise afata inzira aragenda. None se amezi 3 ikaba ari intandaro yo kumwirukana noneho mu rugo? None se reka nkubwire nimba umukobwa ungana kuriya amaze amezi 3 mukecuru ntabizi njye musaza simbizi. Ubu se wavuga ko ntajye nyine kubaho ngaho yahisemo afite aho abereka. Ntabwo mbyumva rwose, ntabwo numva ukuntu umwana ungana kuriya ukafata ukajugunya wowe nka musaza we koko ukajugunya hanze uzana umusanze yewe. Umusanze? Aha. Ubwo umusanze mu tubari. Reka umuhanda yicaye yihebye yabuze. Ubwo hari abantu ategereje. Mwiriwe mama. Mwiriwe mama. Mumbwirire uyu muntu ngo utangiye kugirira ngo impuhwe ngo mushiki wawe. Ariko ni inshuti y'umuryango. Inshuti y'umuryango ariko se nimba ari inshuti y'umuryango. Niko mama mbwira. Muri umubyeyi? Ndi umubyeyi. Bishoboka bite ko mwafata umwana nka Clarisse ufite n'imyaka ingahe mukajugunya n'ibikapu muragira ngo ajye buriya? Nubwo we ntigeze guhamagara ngo mbikubwire. Wenda iryo kosa narikoze kugira ngo wenda singuhamagare mbikubwire. Ariko uriya mukobwa wanjye ntuzi ko ari uwanjye se? Ndabizi. Ndi mukase se? Oya. Ariko yarananiye. Uyu si musaza we se? Mama reka nkubwire. Reka mbese nkubwire se wica mu ijambo. Uri inshuti y'umuryango. Ndakubaha. Urumva sinkubaha se? Ndabizi rwose pe. Kararisa yarananiye. Kararisa arifata akagenda akamara ukwezi hanze. Kandi uzi ko ariwe tubana nta wundi tubana. Urumva? Akagaruka umusaza we ntaba ahari. Urumva? Nagiye kubona mbona araje. Atangira kuruka mbona aratwite. Uti? Aratwite. None se buriya usanze wa mugani adatwite noneho akaba yagirira ikibazo hanze hariya ku gasozi, ubwo ntabwo mwazicuza buriya. Erega nibiba ubuyobozi twamaze kubwereka ko umukobwa yatunaniye. Na mudugudu arabizi. Aha. Ubuyobozi burabizi. Burabizi. Bose hora tukubwire. Dore nguyu mukecuru araha. Umwana Yaratunaniye bishoboka, twaragoragoje, twashyizeho igitsure nk'ababyeyi, nanjye musaza yishyiraho icyanjye, umwana yaranze arananirana. Ubuyobozi nabwo bumugira inama aranga. Ubwo rero umwanzuro twafashe, ntagende ajye kuba aho ngaho amusanze. Mujya yewe nahamuvanye murabizi nanjye ndi umubyeyi, mfite abana, mfite urugo, musize mu rugo. Aha ntabwo umubaza ahubwo mureme.